Uyu munsi ngiye kwasonera filime y'igende yasohotse mu 2012 yitwa Egg. Marakaza neza kugasobanuye summary. Dutangira n'umugabo w'umukire witwa Sudipu ari kwitoza imbunda. Muri ako kanya inshuti bakorana itiza kumbwira ko afite inama y'ingenzi agomba kwitabira. Sudipu kugira ngo yumve inshuti ye ahita abona umukobwa mwiza ava mu byo yari arimo ajya kwiteretera. Abo tubavuyeho bahita batwereka undi mukobwa mwiza bita Bindu ari kwishushanyiriza imitako ye. Muri ako kanya umuriro tugenda, Bindu ajya kwicara mu idirishya kugira ngo yangize igishushanyo cye. Umusore w'umuturanyi bitana nabonye ko Bindu ari gusufura ahitamo kwereka itara rinini kugira ngo Bindu arangize igishushanyo cye. Nyuma y'akanya Bindu arangije igishushanyo cye, nta namura akoze ahita afunga idirishya ariryamira. Maze inshuti ye nayo si ukumubona itangira kumutuka, imubwira ko Bindu amuca amazi ariko we ntayibone. Ku munsi ukurikira atwereka Sudipu yakoresheye ikirori izi isabukuru y'imyaka itatu kampani imaze. Muri icyo kirori haza kuzamo n'umukiriya wari yanze gukorana na Sudipu, gusa bitunguranye aza avuga neza anemera gushora amafaranga mu mishinga ye. Muri ako kanya umugabo yahise apresenta umugore we, maze inshuti ya Sudipu ihita yibuka ko ari umugore Sudipu amaze iminsi ateretera mu myitozo. Mu guserebura insinzi, Sudipu yahise abwira inshuti ye uburyo nta mugore ujya umucika. Atangira no kumubwira uburyo imitungo afite ariyo umugore we yishe. Dusubiye kuri Bindu, batwereka ari mu ishyirahamwe rye rifasha abana batishoboye. Gusa ishyirahamwe rye naryo riracyari hasi cyane, uburyo arashaka abaterankunga bamufasha kwita kuri abo bana. Muri ako kanya inshuti ya Bindu yahise yinjira, izimuzana inkuru ya kampani ya Sudipu igiye kuzajya ifasha ibigo nk'ibyo bifasha abana batishoboye. Ndatinze Bindu nawe yahise aza ku biro bya Sudipu, maze Sudipu akimukubita amaso umutima urahagarara. Ako kanya Sudipu ahita amutumiza ko yinjira, Bindu atangira kuvuga umushinga we arinda wurangiza Sudipu nta kintu na kimwe yumvishe. Sudipu n'ubwiyemezi bwinshi yahise akuramo sheke, arangije asinyira Bindu sheke y'amafaranga menshi cyane. Umukobwa nawe n'ibyishimo byinshi yahise akuramo kamwe mu dutako twe, arangije aga Sudipu nk'impano. Nyuma y'iminsi Sudipu aje gusura Bindu amufasha gutanga impano, barangije Sudipu ahita asaba Bindu ko basohokana bagasangira. Bindu ataje waje yahise yemera, gusa bakimara kwicara atangira kwakira amamesaje menshi ya Nani amubwira uburyo ari mwiza. Bindu nawe yahise atangira gukebaguzwa ngo arebe ko yabona Nani, gusa bagihuza amaso batangira kurebana akana ko mu jisho Bindu yibagirwa ko bamusohokanye. Nyuma y'akanya Bindu na Nani bari guteretanira ku masiri, Sudipu aje kubavumbura maze umujinya uramufata, arangije ahita afata Bindu aramucyura. Bari mu nzira barimo bataha, Bindu yabonye ko umutaya Nani yabakurikiye, arangije abeshya Sudipu ko ashaka guhaha, asohoka mu modoka atangira kwikinira na Nani mu isoko. Sudipu wari wamukurikiye n'umujinya mwinshi, yahise afata miso y'ubwisomo kandi kari kwivanga mu rukundo rwabo. Umunsi umwe Bindu yarakoze cyane ageza afite saa tanu z'ijoro atarataha, asohotse ageze ku muhanda agira ubwoba bwo kwicyura wenyine ahita ahamagara Nani ngo aze kumufata. Nani nawe adatinze yahise ahagera, maze batabaganira inzira yose mpaka no mu rugo. Bose baje gutandukana bishimye, gusa Nani ataragera iwabo ashimutwa n'imodoka tutazi. Nyuma y'akanya batwereka ibirayi biri gukubita Nani bihagarikiwe na Sudipu. Nani yatangiye gusaba imbabazi bibaza icyo bimuhora, gusa Nani acyumva ko ari kuzira Bindu ahita abwira Sudipu ko nakinisha gukora kuri Bindu azamwica. Sudipu nawe n'umujinya mwinshi yahise atangira gukubita Nani. Nyuma y'akanya atangira no kwakira amamesaje menshi ya Bindu abwira Nani ko amukunda. Sudipu noneho w'umujinya wahise umugira nk'umusazi, arangije akandagira ku ijosi rya Nani kugeza ashizemo umwuka. Nyuma batwereka roho ya Nani imuvamo ikinjira mu magi ari munsi y'umukingo. Ku munsi ukurikiye Bindu yarimo agendera ku kamotoke yigira ku kazi. Muri ako kanya abona umuntu umeze nka Nani uryamye mu muhanda ashungerewe n'abantu. Bindu yahise aparika akamotoke ngo yitegereze neza, gusa afatwa n'ikiniga abonye ari umurambo wa sheriwe bari kuvuga ko yishwe na accident. Nyuma y'iminsi icumi batwereka ryari ryinjiyemo na roho ya Nani riri gusadukamo kabiri, maze muri iryo gihe asohokamo Nani w'isazi, gusa utibuka n'ikintu na kimwe. Nani byabanje kumucanga ko ubuzima bw'isazi, gusa buhoro buhoro atangira kugenda abumenyera. Kuri uwo munsi inyoni yaje gutangira guhiga Nani ishaka kumurya, kuba amahirwe aza kuyihungira mu nzu, gusa ntiyamenya ko ahungiye mu nzu ya Sudipu. Nani akibona isura ya Sudipu ako kanya yahise atangira kwibuka ubuzima bwe bwose bwahahise, ahita nibuka ko ari Sudipu wamwishe. Nani n'umujinya mwinshi yahise atangira kwataka Sudipu, gusa nyuma y'akanya aza kuvumbura ko imbaraga z'isazi zitangana n'iz'umuntu. Nani yahise yisohokera ajya gushaka sheriwe Bindu, gusa akigerayo atangira gukora ibishoboka byose ngo Bindu amubone, gusa ibi by'ubusa. Ku munsi ukurikiye batwereka Sudipu ari kwinjira mu kimashini cya sauna, maze isazira zimwinjira mu gutwi itangira kumubyinisha hafi gukora accident. Sudipu n'umujinya mwinshi yahise akuramo isoma atangira kurwana n'isazi, kubw'amahirwe make yinjira muri salo yuzuyemo abashoramari yambaye ubusa. Nyuma batwereka Sudipu yatumije Bindu amusaba ko bazajyana mu nama izabera Dere ku munsi ukurikira, amubwira ko muri iyo nama hazaba harimo abandi bashoramari benshi bazatera inkunga ibikorwa bye. Nani nawe wari uraho hafi yahise atangira gupanga plan y'uburyo yakwica iyo nama, maze muri iryo joro atesha umutwe Sudipu abura ibitotsi neza neza. Mu gitondo Sudipu yabyutse abura iminota 33 ngo indege ihaguruke, maze yurira imodoka igana ku kibuga cy'indege, gusa ageze kuri Fer Rouge natangira gutesha umutwe umupolisi, maze umupolisi nawe aragenda ateza ambutiyaje nyinshi umuhanda. Byarangiye Sudipu akodesha indi modoka yihuse, gusa nayo Nani ayimusangamo amukora mu jisho bituma Sudipu akora accident. Sudipu yahise ategereza ubufasha, yagiye kubona abona isazi yanditse ku kirahure kuzamwica. Twihuse batwereka Sudipu avuye mu bitaro arimo arabaza abakozi be n'imbisazi ishobora kwihorera.
gusa Sudipa abonye ko abantu bose bari kumufata nk'umusazi ahita afata inzira ajya gushaka imodoka ye yakoreye Maxid. Sudipa akigera ku igaraje yahuriye n'umupfumu, maze umupfumu amubwira ko imitungo ye yose izashya yireba. Sudipa atitaye ku magambo y'umupfumu yese ajya kwishakira ikirahure cy'imodoka ye, arangije atungurwa no kubona koko amagambo y'isazi acyanditseho. Umunsi ukurikira batwereka Bindu yibukanani akarira, maze nanakoresha amarira ya Bindu ahita mwandikira hasi ko ari we wavukiye mu muri w'isazi. Bindu akibona yese yikanga, gusa nyuma y'akanya baganira mu marenga aza kuvumbura ko koko ari Nani wavutse bwa kabiri. Nani yahise atangira kumuha story yose y'uburyo yishwe na Sudipu, maze Bindu biramubabaza amwemerera ko azamufasha kwihorera. Mu minsi yakurikiye Bindu na Nani batangiye gukorera hamwe, Sudipu nawe aragenda yongera aba bodyguard bashinzwe kumuhigira isazi ya Nani. Nani yahise atangira gukoresha trike zose zamufasha kwica Sudipu, gusa nyuma aza kuvumbura ko akoresha ipodere y'imbunda na kanani ba mu nzu ya Sudipu bishobora kurasa nk'isazo. Mu gitondo Nani yahise atangira akazi ko gutundura ipodere y'imbunda, ubundi ategereza umunsi Dipa azahagarara imbere yayo ubundi agahita araza. Umutumwe rero Sudipa yari aje ahagarara imbere yayo, naye n'ibyishimo byinshi aragenda agiye kurasa, umusekirite afata igipapuro agishyira mu munwa wa kanoni plan ye ibirapfuye. Nani n'umujinya mwinshi yahise atangira gutesha umutwe Sudipu. Sudipu w'umurenze ahita agira inzu yose umutamenwa. Nani abonye ko nta nzira isigaye yo kwinjiriramo ahita ajya gupanga na Bindu, bumvikana ko agiye kumushakira inzira azajya anyuramo. Bindu bidatinze yahise aza kwishurishwa Sudipu, arangije ajya ku idirishya akuramo iboro ahasiga umwanya Nani azajya anyuramo. Umunsi ukurikira batwereka Sudipu ari mu nama n'abashoramari bakomeye, gusa kubera ibintu amazemo iminsi ataryama atangira kwivugira ibibazo by'amasazi. Nani nawe wari wa Fiesa Profit atangira kumusebya, maze Sudipu ajya ku bashoramari be abakubita inshyi nyinshi n'ibipfunsi byinshi cyane. Abashoramari batajuraje bahise bigendera bose, ndetse umwe yariraga umugore ahita amuhamagariza polisi ko anyereza imisoro. Sudipu n'igihunga cyinshi yahise atangira gupanga uburyo yakikisha amafaranga ye yose, gusa kubera ihamuka ry'isazi afite birangira ayatwitse yose. Ako kanya Sudipu yahise yibuka ya magambo y'umupfumu ko imitungo ye izashya yireba, atajuyaje ahita yatsa imodoka ajya kumureba ku igaraje. Umupfumu akibona nawe yahise atangira kumubwiza ukuri, amubwira ko isazi iri kumukurikirana ari Nani yishe wagarutse kwihorera. Sudipu yahise asaba umupfumu ko yamwicira Nani, maze umupfumu atongera inyoni ebyiri zitangira guhiga Nani ngo zimwice. Nani yahise atangira kurwana n'izo nyoni zombi, gusa nyuma y'akanya birangira zishe zose. Twihuse Sudipu yaje kwibaza uburyo Nani abasha kwinjira mu nzu na sekirite yose ihari, gusa nyuma y'akanya bari gucekinga kuri kamera baza kubona ko Bindu ari we wabagambaniye. Sudipu akimenya ko Bindu na Nani bari gukorera hamwe, yahise ashimuta Bindu ategeka Nani kwigaragaza. Nani nawe adatinze yahise asohoka arwana, gusa nyuma y'akanya Sudipu azana sumaku irangije ifata amaguru ya Nani ariho utwuma duto. Ako kanya Sudipu yahise atangira gushinyagurana n'imbere ya Bindu, Nani wari uri mu marembera abonye agapapuro kari gafunze kanoni kavuyeho, ahita akoresha utubaraga duke yari asigaranye maze yivuruguta muri poderi y'imbunda aca no mu muriro mpaka no muri kanoni. Ako kanya igipira kinini cyahise gisohokana imbaraga yica muri Sudipu, gikubita no kuri gaze maze inzu yose ya Sudipu ihita iba ubushwanyi. Nyuma y'iminsi batwereka Bindu ari kugendera mu muhanda akurikiwe n'ikiraro, maze isazi ya Nani wavutse bwa gatatu ihita izikubita ibandi ihita itangaza ko igarutse bundi bushya. Nk'uko mubibona nahinduye kontenti n'izina rya cano. Ku bantu bakundaga Waruzi ko Fact, ndabasezeranya ko nzagarura mu minsi iri imbere, gusa ubu nzajya na prodinga filime nk'izi kwa mbere, kwa gatatu hamwe no kwa gatanu. Mumfashe gukora like na share, nanjye nzageza kwa kontenti nziza zishoboka. Bye.